Muri uwo muhango wayobowe n'umunyamabanga uhoraho muri Minisiteri y'Ubuhinzi n'Ubworozi bwana Ernest Ruzindaza na ambasaderi wa Leta y'Ububiligi mu Rwanda Mark Pesten bamurikiwe umusaruro abahinzi bagezeho nyuma yo gutangira kwigishirizwa mu mirima. Aha abahinzi bakaba barasobanuriye aba banyacyubahiro aho bageze biteza imbere. Basuye kandi mirima ituburirwamo imyumbati ikanakoreshwa nk'ishuri ku bahinzi. Ku ruhande rw'abahinzi ngo ishuri ryo mu murima ryabafashije byinshi haba mu kongera umusaruro ndetse no kurwanya indwara zibasira ibihingwa nk'uko tubibwirwa na Kayumba Antoine umuhinzi wo mu karere ka Rusizi. Ngegera hangaha nakwikiranye ishuri ry'abahinzi mu murima. Ariko iyo urebye neza ugumbagaza hangaha nasanga ari ikintu nungutse kirenze icyo nari mfite mbere. Urugero natanga nuko kera twahinga ku buryo bwa gakondo tugahinga imbuto tidusasire tidufumbire wajya kureba umusaruro wasaruye ugasanga ntacyo umaze utakukura mu bibazo ufite by'ubukene. Ariko aho ngereye ahangaha ndebye ubuhinzi twakoze ahangaha mu ishuri ry'abahinzi mu murima nabashije kubona umusaruro mwiza. Nk'ubu ngubu iyo nabonaga igiti cyera cy'umwumbati cyavangaho nk'ibiro bitatu cyangwa se ibiro bitanu. Ariko ubu ngubu ku buryo igiti kimwe cy'umwumbati gishobora kuvaho ibiro 25 hagati na 30. Profesori Shem Martin Ndabikunze, umuyobozi w'ikigo cy'igihugu gishinzwe guteza imbere ubuhinzi n'ubworozi mu Rwanda RAB, akayaribukije abahinzi ko ari bo ngufu z'igihugu, ubufatanye bwabo na Leta bufite uruhare runini mu iterambere. Ni mwe ngufu dufite hasi, ni mwakora neza natwe tukabegera u Rwanda ruzatera imbere. Ernest Ruzindaza, umunyamabanga uhoraho muri Minisiteri y'Ubuhinzi n'Ubworozi, yasabye abahinzi kurushaho kongera ingufu mu byo bakora, abaterankunga bakareka kujya babita abagenerwabikorwa kuko ibikorwa ari ibyabo. Ni ugufashwa, ni ukoroherezwa nako. Ariko birasaba ko abahinzi bagira uruhare mu byo bakora. Tubaye ba bahinzi, numvise ijambo ahangaha njye nakunda, ijambo ryitwa abagenerwabikorwa. Umuntu akugenera ibikorwa iwawe gute? Kuki umuntu yaba umugenerwa bikorwa? Ibikorwa biba ari ibyawe kuki bigenerwa? Bagaragaza ahubwo umuhinzi ufite uruhare mu byo arimo gukora abandi bakaza bamwunganira. Leta y'Ububiligi binyujije muri ambasade yayo mu Rwanda yatangaje ko izakomeza gufatanya na Leta y'u Rwanda muri gahunda nyinshi bitewe n'umuhate abahinzi bakomeje kwerekana barushaho kwiteza imbere. Nyaburanga Vincent, Televiziyo y'u Rwanda.